So nishyura telefone y'abandi, bahereze tugende. Cyangwa ari gusubiza gusa. Ariko ubujura. Aho noneho ubu niba mwanze kumbabarira, gororero basi, ifi mwayifashe, mugende muyiteke basi mu biryo, ubu nabyemera. Nawe kuguteka, niba wanze kwemera turakujyana mu ntuza. Ni mu njyana nyine, nta kuntu ese mbacikire. Ubu tukujyane kandi abafasha tukugeze. Ni mu njyana nyine, nubwo ndenganye nta kibazo, ni mu njyana. Samu, tugende, njye ntabwo njya tegetse mu bujura. Louisa. Jado. Bimeze bite se, Samu? Cyane, fresh cyane. Wahora n'iki karere wabuze ahubwo kurusha uko jye nabuze? Nguriye hemwa ese ubundi? Yamaye, reka twaherekanye tuvuga twarondogoye, ntabwo ngeze ndeba kuva hasi ukazamuka igihimba cyawe cyose ukagera ku musatsi, wambaye neza. None se ko nagushakaga, none ukaba utambonera umwanya ngo tuzabonana gute? Gusa nyine se nta kanya mba mfite nyine. Nese ubu ni ibiki bikubuza kuza ku buryo utaza no kundeba pasipoti utanga? Urabizi nyine akazi kaba kampaye akazi nyine, ntabwo mbasha kubona umwanya. Aha ndashaka kuguha amakuru menshi, mva ngufitiye amakuru ashyushye. Ayahe se makuru, ko nawe uri ibintu byinshi? Ahubwo se reka ibyo ngibyo tubyihorere, mbe mubwire, ntabwo usika agahungu twahuye hariya hepfo? Ndumva ndi kumwibuka. Amereye nabi bishoboka, umva nagaruka ko yambaye nimero. Ndabyibuka. Umva, amereye nabi bimwe bishoboka. Mbese yavuye wamuhaye nimero araguhamagara? Yanyatse nimero narazimuhaye, arangije nyine arampamagara, arambwira ngo barashaka ko tuba inshuti. Ndatekereza ndavuga ati uwazagisha inama inshuti yanjye Honorine yangira inama. Ubwo rero nawe ndaguhiga nkaguhamagara nimero wumve nkumva niriho. Ubwo rero kubera ko duhuye ni amahirwe, ubwo ngira inama y'ukuntu uzabyitwaramo. Ubwo se njyewe ndumva ko nanjye namuzi neza, ndumva nyine mwavugana ukumva ikimurimo nyine, ukamenya ibye. Ahubwo se ibyo tubyihoreye, uzi agafuni naguze? Noneho do rebera ubu nk'iki kintu wakiguze hehe? Ntabwo ari menshi pe, ni makeya, ariko nyine bajya bavuga ngo buravukanwa mwana. Ubu nanjye niba mere yagize atya akambwira ati: "Muhungu wanjye, nguriye akantu, nawe jya ukambara urebe ko wacya." Rekera aho rwose, ubu ibyo bintu urimo uravuga ni ibinyoma urimo urabeshya. Oya, oya rwose, ahubwo ndashaka ko umbwira ahantu akaza gakuye ukabona uzigo bimeze gutyo, siko n'ubu ngubu njye ni nko mu bintu byaba bimbanye mu rugo, iki ni ikintu cyo kukureba ubundi. Wa mugabo we, rero bajya bavuga ngo buravukana. Nimba rero nanjye mera bagize gutya akambwira ati: "Muhungu wanjye, nkuguriye akantu, nawe jya wambara use neza," gasura ryanjye nza mbereke ko nta kazi ngira. Reba aba bantu bo ku muhanda bose tuzaduhura cyangwa se muhura, uko ubonye wiriwe ku muhanda kabiri aravuga ati: "Nta kazi ugira." Ariko njyewe ndagenda nkibera hariya mu rugo, nkabona ako karaka nkagatera, ubuzima bugakomeza. Ngiye kureba ko nanjye natangira umwuga w'ubukwaferi, nkareba ko nanjye nakora. Ahubwo wakugira inama nawe ukaza tukajyana ukareba ko nawe wakora. Rekeraho, rekeraho, ariko sha ubu kope neza neza biranze ngo iyo umuntu ahaze uyumva ko n'abandi bahaze. Nibwo ndakubwira ngo mfite ikibazo cyo kuba nshonje, amafaranga yarabuze, nta kazi nkigira, naho nakoraga baranyirukanye, none warangiza ukavuga ngo tugende se iryo shuri nzaryishyura namenye yanjye gusa nyine. Urebye rwose ubu ngubu noneho inyota yo ufite. God have mercy upon us. Gerageza rwose nubwo mbuze akazi, umva inoti y'1000 yonyine reko nakukoza kwa nuze sha kwa murokore ntacyo marira. Sha Samu, ntabwo twabanye nabi. Ariko nyine nyafite kuri telefone tu. Kuri telefone se ho nta kibazo? Ndaza kuyagushyiraho ningera mu rugo ntarebi. Harya wari umaze kumbwira ngo ukira? Wewe humura, ugira ikibazo, ndaza kuyagushyiraho ningera mu rugo. Erega kubera inyota nyinshi ifite ubu narumagaye kugeza n'ubwo n'ubwonko bwamaze kumagara rwose. Gerageza, urumva, iyo noti yishyireho mu kanya nze kumva ka message kavuze ngo ti. Wigira ikibazo wowe, weho ndahita nyigushyiriraho, ntabwo twabanye nabi. Okay, ntarebe. Phone nyine. Phone si ukuye, ntabwo wowe wagura telefone. Umva touch ya danger. Ah, oya, ntabwo nabyemera. Nyikwereke se? Yinyereke cyane iya mama wawe. Wapi, reka nyikwereke aho kutagira ngo ni ya magambo yanjye. Reba, wayibonye ukuntu ari nziza? Sha, ni nziza pe. Uba wiriwe iwanyu utava iwanyu, reba. Reba n'udufoto twiza nyine tu. Bya danger wowe. Louisa. Nyine icyo ngicyo agomba kubikora. Ye baba data we, ariko Imana igira neza we. Umva, Imana iragisanga kuko ndimo ndataka ko nta myenda afite, irangije iravuga iti: "Reka mbanze nkwereke umupira agiye kwita ngo umwe noneho wa danger. Uyu wo nzawambara mpaka kazina nawambara umubyimba n'agacotsemo." Ubu we, ndetse igisambo kidukoreye phone, reba telefone yacu, reba telefone yacu. Iki sinzi impamvu murarafata rwose. Telefone. Rwose ndarengana pe. Urarengana kandi. God have mercy upon us. Njye nanjye ubu ngubu rwose si ikintu n'abafashe bose dore wamuriyeho wayoneze zafashe ikintu uzi. Ari wowe watwaye telefone? Urate, reka tukubwire. Uyu muntu yaje asamagaranye na mugenzi wanjye, ndi kumwereka ati muri telefone, arangije abadushikuza telefone ariko n'uyu mupira niwe wari wambaye n'ipantaro n'inkweto. Rwose muvandimwe, nubizi ko njye kuva na kera rwose ndi umuntu mwiza najya niba ubu kuko barimo baramuha uburyo twakuranye. Ariko burya koko yizera umwana w'umuntu avuga kuva ryari uri umujura usigaye wiba? Oya, ntabwo niba pe. None telefone y'abo bakobwa iri? Abo bakobwa se nyine nanjye ubu ntegereje ko ari wowe, ijambo ni iryawe, ugira ikintu uvugaho ngo ndebe ko Oya, ndi bambabare. kukubaza telefone yabo wayikuye n'uyu mwarebye neza? N'uyu nguyu. Uyu mupira hari uyu se? N'uyu n'ipantaro n'inkweto zifunze. Mukabyara ngo ndabikizwa n'iki? Njye rwose pe, ntabwo njye niba. Nimushaka mureke tugende tubaze n'ababyeyi banjye, njye ntabwo niba, ni ukuri. Oya, ibyo kubaza ababyeyi bawe ntabwo tubishaka, turashaka Nyine telefone yacu telefone wese. iri he? Telefone yanjye harya yari imeze gute? Uyoboye telefone wibye uko imeze. Mbese ubu nawe ugiye kuwufata, nawe uhita ushinza wigire nk'aho wabonye niba koko? None se ko uyu mupira ni uwawe? Uyu mupira ni uwanjye. Warawuguze? Narawuguze. Ubwo rero uriya yishyura nta kabuza. Rero telefone yacu. Cyangwa se tujye kugufunga. Nimba umupira bawubonye akaba ari uwa kampani ya Volcano, si ngibi n'uyu mwabarebye cyangwa mwarebye? N'uyu nguyu. Ntawubona. So mwishyura telefone y'abandi, bahereze tugende. Cyangwa ari dusubiza gusa. Ureke ubujura. Aho noneho ubu niba mwaze kumbabarira, gororero basi, ifi mwayifashe nimugende muyiteke basi muyirye, ubwo nabyemera. Nakuguteka, nimba wanze kwemera turakujyana mu ntuza mu Ni mu njyana nyine, nta kuntu ese mbacikire? Ubu tukujyane kandi abafasha tukugeze. Ni mu njyana nyine, nubwo ndenganye nta kibazo, ni mu njyana. Sabu tugende, njye ntabwo njya ntegekera ubujura.